kuko ekipe nari ndimo yampropozaga kuba wenda naguma hariya nkayigumamo en fait babona ukuntu bansinyisha bakansinyisha biri vuba ngo ko nago bya twari giye kirekire ko nabandi kumwe nabo ariko nago nabandi gukina nabango ari myitozo gusa puis ndavuga wenda fite amasezerano n'ekipe nabitekerejeho nganiriza ubuyobozi fade decision yo kugaruka ndavuga mwana dushobora kwibagika ibyabaye nanjye ndababwira bariya bo hanze ko nshobora kugenda nkakomeza nkakina ama competition igihe cyose bazanyerera nzaba mari kuvuga ko wenda igihe mfite muri Rayon Sport ntabwo navuga ko ari kinini cyangwa se ntabwo navuga ko ari gito kuko nafite inzozi zo kujya gukina hanze byanze bikunze ikibazo cya nyuma cy'amatsiko ibyavugaga ko kuba waragiye hanze apire yabigizemo uruhare kugira ngo igukize Rayon Sport mu kibaho bibe byose ibyo bivugaho iki Rayon Sport apire hari uruhare yaba yarabigizemo ibyo byose byabaye apire navuga yuko nanagenda nabwo yari ibisi kuko yari proposition bamproposje mu manager wanjye puis nanjye ngomba yuko wenda bishobora kuzamura urwego rwanjye nibitewe nibyo yambwiraga ko bihagaze naho nshobora kugera en fait navuga ko APR na ruhari ifite muri ibi bintu nandwizi naho narindi